Yabaye nka rero makura komera cyane. Aha nahese kare. Hano mfite bene wacu nari naje gusura. Ku buryo uva epfiriye Huye zose ukaza ukamanuka ugahita ugera aha ngaha ntunavuge. Aha hari ba shangazi, hari babyara banjye, nibo nari naje gusura. Ye, ufite bene wanyu muri izi Aha karitsiye? ngaha aho ubonye nturutse. Yabaye. Ahubwo se wowe hano? Hano niho ntuye nanjye. Hano niho ntuye hanjye, iwanjye ni hariya imbere gatoya. Ese wankwaza ibiki ko naguhamagaye ntumbwire amakuru, ntumpe ko wagezeyo? Ubu bimeze bite? Reka burya twaravuganye, network zivaho, numvaga ibintu bya ye gusa. Ahubwo niba numvaga ari wowe, sinzi urusaku murimo, mwari muri mu biti. Njye ndi mu rusaku hari ndi umwe reka. Njye ndibana kabisa hariya hirya ari njye njyenyine, ntabwo navuga raro. Ahubwo njye uzi ko nagize ngo uri mu rugo, wenda ufite umudamu. Yewe. Kandi warambwiye ngo uri umusore. Umudamu wa hehe da? Ariko Ukagenda ntutekereze chéri mwaganiriye koko. Oya, ariko yenda amakosa yo ndayemera. Amakosa ndayemera, ariko nanjye abizi ko nanjye mbayeho nk'umusirimu. Nta mutima mubi, ahubwo nuko nibagiwe guhita nkuvugisha. Warampemukiye. Network zambanye hatari. Nibajije umuntu twakundanye tuhuye yagezeyo. Uyu nanjye narahageze, nahageze amahoro. Nsanga ibintu ni bizima mbona. Ariko narumiwe, ahangaha niho niko kazi wagiyemo? Uyu se? None se uyu mugore we ni uwa hehe? Ngaho. Se umugore uyu nguyu yaje gusura bene wabo. Uyu ni inshuti None yanjye. aka niko kazi uba urimo? Ni inshuti yanjye. Nigiriye Wowe ngiye se guhaha ngo nzi ngo umugabo ngo agiye ngo gupagasa, none ahangaha niko kazi wagiye gukora? Ariko ubundi ubwo uzageza ryari? Wowe Uzageza se ryari? Uyu ni uwahe? Wa mugore we, ntabwo uzi ko uno mugabo yubatse? Reka reka, yubatse Ntabwo nande? yabikubwiye? Yubatse nande? Nagusobanurire, sobanura icyo ndicyo kuri uno mugore. Abeshya. Oya, nakwisobanurire, nagusobanurire, ureke ibintu biri aho ngaho. Urumva iki? Nyine uyu ni umudamu. Wande? Ni umudamu nyine uyu nguyu. Ni umudamu se? Nyine Nuko ubona ni wande. umudamu, musobanurire icyo Wande. ndicyo kuri wowe. Wande? Ni umudamu wanjye. Ko wambwiye ko uri umusore? Eh? Wambwiye ko uri umusore. Abivuze raka inzoga Mana, nazo mana, zivugisha ariko byinshi. abagabo Uyu b'iki gihe- twarasangiye, urumva tumaze gusangira Nareke hari ukuntu kukubeshya. umuntu acikwa. Yambwiye ko ari umusore, ambwira ko ndi chéri, ngiye kuba chéri Ubwo wawe. muri make mu rugo Urumva turi mu rukundo. Kari twaganira. Ibyo uvuga ni Ariko ibiki? urukundo Ntabwo ari rubera wowe wabimbwiye. Urukundo rubera mu muhanda. Nkanaguhamagara nkubaza ko wageze, umva. Uvuga uziga, uvuga Umva uziga. rero, Umva, reka. bamubwire sibyo, ntabwo nitaye ibyo mwahuriyemo, ibyo muri iki, nubwo yananiye ariko ni uwanjye. Yego. Uri kubyumva? Bakubwire rero, nimba udashaka kubona Umva, isura musigare yanjye mu yaraye. matiku yanyu. Uri kubyumva? Umva mugabo, uri umubeshyi, umva Nyura hano mugende. tugende. Ariko Nyura hano tugende, nyura hano tugende.